Murareba, iyo muhuye murarebana. Ndetse nta kintu twakoze, ni ukuri. Cyakora twiye gusomana rimwe ryonyine. Ko wambwiye se ko nta kindi, ko mbere ukuvuga ngo nta kintu se ngo muzakora. Ewe, ubundi mwaje gukundana gute? Ese si ibisanzwe gusomana? Nako None ubundi mwaje gukundana gute? Ntabwo dukundana. Umujye mundeba, inshuti yanjye irasuka nanjye nkasuka. Nese bitwaye iki? Uri kumva Gen Z, muri kuyumva generation tuba twiye Gen Z. Ntabwo bikunda, nzabivaneho. Isukire. Hi guys, reka nguhe ikaze nanone kuri Kevin One. Tumaze kwimenyera amazina yo ni Baby Nessa. So guys, uno munsi rero, ariko ubusundi mbere yuko mbabwira ngo ibintu tugiye gukora n'iki n'iki n'iki, reka mbanze mbashimire ku rukundo mukomeje kugenda mutwereka ku mavlog agiye atandukanye. Nyine ntabwo yari iya mbere, n'amafilime yacu mugenda mukunda, nyine ndabashimiye cyane pe cyane, mwumve ko mbikuye ku mutima. Ikindi uno munsi rero ikintu dufite gukora, naje muri kubona ko nyine ndi mu rugo, naje kureba Keve. Nyine Keve mumaze kumumenyera, naje kumureba, yagiye muri siporo. Ajya muri siporo, ariko yagiye muri siporo ndamubwira nawe nsigiye telefone ye mbe ndi kureba nyine utuntu tumwe na tumwe. Rero nanjye nshiduka nagiye muri WhatsApp. Nyuma yo kujya muri WhatsApp, hari umukobwa nabahuje, njye nabahuje man bisanzwe nyine, ambwira ngo babe inshuti nyine, ngo bamenyane. Keve aza kumbwira ko ngo bakundana, ariko Keve najya mubaza nyine Keve akambwira ko bakundana gusa ngo nta kintu bakora, nta kintu na kimwe nyine, nta hantu bahurira. Ariko inshuti zanjye nasomye message ndumirwa, niyo mbya ndababeshya do biri kugaragara. Ino ni WhatsApp ye, ndi muri WhatsApp. Kandi Keve ajya mbeshya ngo na gahunda ngo bagiranaga nyine, ngo barakundanaga gusa, ngo nta kintu kiri bube. Ngiye kubimubaza hano nava muri siporo, muraza kubibona nyine nava muri siporo, araza anyibwirisha kanga inshuti ngiki iki inshuti se babeshya ubundi. Aha kanze naza muraza kubibona ntaribi, reka mbe ndeba gusa. Yambwiye ko yenda kuhagera, kanze mubaze numve. Yambwiye ko yenda kuhagera, n'igihe wabonana ari naho hafi. Turebe. Sinumva se ubundi aje. Nessa. Nako baby. Baby nawe. Bimeze gute? Se ubundi twari turi kumwe, akira. Ndabizi ko uje utazi ko hariho kamera do. Ambara sound ureke kwitungurishwa. Nshobora no kuba ntanisize. Nabanje koga. Wamaze. Ntugiye kuvuga iki? We ujyaho nyine wumva ibyo tuvuga. Shyiraho sound. Ako watangiye? Njye nusura ntatangiye. Shyiraho. Okay. Mustari wanshai bogari. Watangiye icyuki Nessa baby. Icyuki kandi bamenye ko ndi nasinga. Iki? Bana yanjye. Bamenye ko iki? Tureke ibintu by'inoza. Okay. Byo kuvuga n'inoza bya muri brag ni se wese ubundi siporo yagenze gute? Neza. Ariko ndananiwe. Numva nasubira nko kuryama, nuko nanone nshonje. Nayo mfite inyota, none wari utumye n'amazi anjye ntayanywa, ariko reka nyanywa, hari icyo bitwaye? Oya ntari. Abantu bagiye mujye munywa amazi, ni ubuzima. Nywa amazi ndaje mukanya. Wese wayanyoye? Njye nayanyweye nyine. Ko wisize ni make up ni iki? None nari kuva mu rugo nkaza aha ngaha nta kintu nisize. Nkaza ntabwo mbyutse reka. Ntabwo mbyutse ngo mbure kuba nisize rabero, nisize rabero. Okay. Nywa amazi umwe. Oya nta mazi nshaka. Keve. Ubundi wa mukobwa tuziranyeho ngo umwe mwari muhararanye. Ryarize. Urabyibagiwe se? Dore na ubundi mbwira. Ibyanyu byarangiye gute? Wanshakaje. Nshakaze si ikintu njyewe wansigiye telefone. Nzi ko gusa yavuze kuyireba mu wansigiye ushaka. Telefone. Unsigiye telefone narebye nyine. Nyose kuyishyize hariya nabibonye kandi. Uzi ko wumvishe ko harya bavuga iyo bavuga Murangira bakira afande. Dr. Murangira Bitsiri. Uzi ko yavuze ko kura muri telefone y'umuntu ari icyaha. Gihanwa n'amategeko. Nose wamuhaye uburenganzira? Yewe? Ye. Wayinsigiye utamuhaye uburenganzira? Njyewe wamuhaye uburenganzira. Naje mu gitondo nje kukureba urambwira ngo kuzi password yanjye se? Ariko wayisize. Okay. Ngombwira, warumbwiye ngo iki? Nyine mbwira ibyanyu. So se tukikorera show. Show. Simbona se nyine wateguye. Niba hariho kamera ubwo ni ari show tugiye gukora. Tubwire abantu badukurikirana babimenye njye nabibabwiye barabizi. Niyo mu baby. Barabizi. Nabibasobanuriye ukuntu byagenze nabahuje mumbwira biza kurangira mumbe mutangiye gukundana umbwira ko ungambwira. Nyine nkubwire ngo iki? Nyine nsobanurira byose bimeze bite ibintu byanyu nta kintu murakorana n'ubu. Kareka. Habe na kimwe. Cha wapi? Si ukimeze gute se? Nta nubwo dukunda kuvugana. Ngo nta nubwo mugikunda ko garura WhatsApp yawe maze tubirebe ko mudakunda kuvugana. Nese mba nk'iki twakoze? Hanyuma se mwararebanaga? Njye nawe? Muraremuye murarebana. Nese nta kintu twakoze ni ukuri. Cyakora twiye gusomana rimwe. Ryonyine. Ko mbwiye se ko nta kindi ko mbere kuvuga ngo nta kintu se ngo muzakora. Ewe ubundi mwaje gukundana gute? Ese si ibisanzwe gusomana. Nako ubundi mwaje gukundana gute? Ntabwo dukundana. Hanyuma se turiya tuntu mwandikira ndagukunda urasa neza iki hanyuma se ngiye ntabwo mba nsa neza. Ese nese reka nkubaze nese kurakaye. Oya ntabwo ndakaye, nse ndarakaye. Tubwiza ukuri nyine kuri kamera utubwiza ukuri ngiye nababwira ukuntu byagenze mbahuza. Nawe usa neza. Muntaye w'inyuma. No, nawe usa neza kandi uhora usa neza urabizi buri gihe ndabikubwira. Rero kuvuga ngo turabiganira sibyo? Ubwo byo ndabyiyibukiriza abantu se. Wambaye neza. Kandi ntabwo nzongera kugusigira telefone. Wanyeretse ukuntu wambaye muri iki gitondo. Ese bitwaye iki? Hari ikintu bitwaye? No sundi niki cyawe? Ni inshuti yawe, ni umukunzi wawe, ni iki cyawe? Ibyo ni inshuti. Njye se ndiki cyawe? Uri byinshi. Byinshi nk'ibiki? Ako ntabwo uriya ntabwo dukunda nta mukobwa. Ubundi se ugira umukunzi? Nesa, waretse basireka ibitu byihorere sibyo? Ngiye noneho uriya mukobwa nta big deal, nta bintu birenze njye nawe tubamo. Aha. Sibyo? Ubwo se niba byumva kuri kamera nyine. Ese bo bari kumva iki? Ikintu bari kumva ni igiki? Ako nta nubwo ukwiye no kubitindaho ubundi. Nese ubundi ngiye nawe. Ikibazo njye ntabwo nabitinzeho ni uko wambeshye ni uko ukomeza kumbeshya nk'inshuti yawe njye wajya umbwiza ukuri. Sindi inshuti yawe. None kuki utambwiza ukuri? Ariko numvaga nta n'ikintu kirenze ngiye naguhishe. Numvaga nta bintu bihambaye nyine bihari. Bangu naguhishe iki kintu. Wenda ngiye nuko ngira ukuri kwinshi. Ukwiye kuri? Uko nguko nese reka ngubwe nese nakubwira ko wenda nanamukoze gutya wari kuzabimenya. Sinabonye message. None ashaka kuba kare mpamvu nkubwiye, mbikubwiye. Nuko wabonye mfite telefone yawe. Kuki nayigusigiye? Wayisize subiza kandi ujya muri WhatsApp. Uruzwe ngiye kwireba. Ubone se kuki ngiye ntajya njya muri telefone yawe kuki ujya mu yanjye? Nigeze nkubuza kuyijyamo. Ubu se wowe wayireba yasanga muri miseke igoroye. Ngiye ariko ngenda bikubwira ngiye mfite umuntu iguri kuntereta ndabikubwira. Cyane cyane ko ngende n'umukobwa baba bagomba kuntereta. Ugateretwa nande? Uteretwa n'abahungu. Yego. Nanjye ndi ubundi rero uko wateretwa Wateretwa n'undi muhungu, nanjye niko wenda uwo mukobwa wundi nanjye namutereta nubwo ntamutereta, sibyo? Muri se kuki waduhuje, kuki wabyemeye? Nubwo se ko nawe ko uri kumbwira ngo ukeneye ngo umuntu ngo ngiye ngubona ngo nakubonera umwanya ngo bihagije wiki bwe wa musariye uri kubona ngo amafoto ye ngo ni meza, si we wamusariye mbwira ngo ushaka ko muba inshuti. Nubwo njye nabahuje mbishaka ni uko twari twasohokanye tukazana ukabyemera ko nzana n'umucuti wanjye. Kuki wamuzanye? Njye namuzanye kuko twari tugitwaye mu rugo nkabona aho kumusiga wenyine, arambwira ngo nanjye nawe tuzane. Nkubajije urabyemera, ntiwabyemeye? Nawe ariko wemeye kuduhuza mu nimero ye turavugana ubu, cyangwa n'ubundi byose yaranabikubwiye? Bisambwiye. Ntabwo se umuvugana? Hanyuma se njye ntabwo nabonye, njye icyo nabonye message. Ibyo byo kuba yarambwiye ngo barambwiye babigize gute, ntabyo ibyo nabyo. Wabona nawe n'uwo ngo ari nawe kwandikiye. Ubwo umuntu unyandike wese azajya aba ari nuza. Nese ubundi bigutwaye cyane. Oye ngambwane mushuti bwanyu. Ngumane. Okay, sawa ntari ibi. Ngo reka tubyihorere ibyo uriya mukobwa. Gusa ntabwo ari uri kunyandikira. Ikindi niwe waduhuje, uba yumva udashaka ko hari ibintu byinshi cyane twavugana, njye nabyihora kugira ngo mbone nyine ubabaye bitakuryoheye. Sibyo? No, nta mpamvu yabyo. Urabizi nyine abantu bararutana, sibyo? Abantu wowe uri umuntu w'ingenzi kuruta we, sibyo? Niyo mpamvu ibijya kukubabaza ugasanga birakubangamiye, njye nabyihorera. Kandi ntibikubabaze, ahubwo mbwira. Ndashonje. None gushonje? Harya ngo uvuye muri siporo? Cyaze reka nkubwire, numva kurakara bicize ndajya kugutegurira imbuto. Reka basi reka ngiye mbikore, reka ninjye ubikora, sibyo? Nta kibazo, okay, nta kibazo. Reka ngo tugende mu gikoni, sibyo? Nese ntabwo wakwijyana? Oya, turajyana. Uwansi ngo usiga hano wenyine nibwo ukomeza kurakara. Oya, okay, tujyane basi nanyemeza ko utarakaye. Nanjye ntuzajya ubambaza. Sure. Zana phone yawe turebe. Na telefone yanjye ngo. Telefone yanjye zurayishaka iki? Njye se njye ushaka iki? Ntuze kare wampaye uburenganzira. Ufite abantu bagutereta, sibyo? None se njye nawe turakundana nyine. Ubwo nyine turabanzi. Ntabwo turabanzi, ariko rero turakundana. Rero kundi muntu yanyu. Kundana nawe se bisaba iki? Turakundana mama. Turakundana ko ntabwo twangana. Ngaho jya nose. Ako ufite abantu bagutereta iki? None se kuki utababaza ibyo ibibazo byose urimo ngo telefone zabo ni iki kubyumva? Ndababaza se simbabaza. Aha, ngaho nose kutajya gutegura izo mbuto wavugaga mfite ubunebwe Mana. Ndumva n'inzara isi irangira. Ngamwumve, ngamundebere. Ufite iki? None se wari ugiye gutegura mfite ubunebwe. Nyine uvuze ngo ufite abantu. Ibyo nabivuze mfite ubunebwe. Tugende byarangiye sorry. Okay. Tujyane rero. Ntabwo ngusiga wenyine tugende, haguruka. Nganye nigende imbere. Yego komane. Si wese ugiye uzi nkubwire? Nibyo. Nuza ubundi ngo nta ntaki. Nta nubwo uzi ibyo ugiye kuvuga. Haguruka tugende. Nyine haguruka. Se haguruka mani, haguruka tugende. Bankwahagurutse ariko ibyo bintu aho ngaho. Haguruka. Mana we. Guys, simwabibonye. Ngagiye. Ibiki babonye? Ese ubundi wari wabonye kuvuga ibiki mbere yuko nza? Uzabibona muri vlog. Ndaza guhindura password. Uyihindure. Wasanga atanazanye kamera. Oya, ariko ngira ngo se wafashe ibyo ufata mani, yazanye kitananye ngo n'umuntu wasanga kitarayishyiraho. Ubundi ko watangiye ibyo utangira. Sundi mwembura burya bose. Turasangira. We. Turawumara? Tutawumara. Uzi ko umwembe umwe upima ikiro? Oya nawe wikabye. Ese uri gukora iki? Nose si wowe mfite ubunebwe. Reba n'ubundi banywa utu dutasi twose, n'ubundi ibintu byose hano birajagaraye, nta kintu na kimwe kiri ku murongo. Rwose mfite ubunebwe, mbabarira. Ese ubundi ubunebwe ni ukuvuga iki? Nyine ndumva nta bitandimo, cyokoze reka ntugukurire hano. Basi dushyira aho ngaho kuri lavabo ndatwoza. Dushyire hano. Mwajya mugira inshuti nk'izi ngizi. Nkawe se cyangwa nkanjye? Nkawe. Ahubwo. Nkawe. Nigeze kujya kuvuga ngo ni Oya, nkawe. Ubwo yari kuba ari wowe uri gukata uyu mwembe. Wese uzatanga Umva, keya. Uzi ko imbuto zashize. Uyu ni wo uyu rundi rubuto rwari rusigaye hano. Wacye tukaza kujya kugura izindi. Ahubwo wa mugani nabyo tuzabibereka, tukaza kubibereka twagiye. Turaza kujya kugura imbuto hariya hirya. Hari ahantu tujya tugurira imbuto, Kanze haba imbuto kanombe ko nziza. ziryoshye. Kambumve. Birenze no kuryoha. Uzi ukuntu iyi myembe imeze? Ifite isukari nyinshi nyinshi nyinshi, ku buryo njye niyo nkuriye mpita ngira ngo ni ukuri harimo, cyangwa ntabwo tumeze nk'uwo twariye ejo. Inshuti yanjye, muzaze tubagaburire, muzajye muza tubagaburire. Umva se, hari abantu bigeze bansaba, urumva, ngo tuzajye duhura tubatumire, maze duhure. Umuntu uzajya utera comment cyane tukamumenya izina rye muri comment. Hari umuntu wandika comment mukagira mukamumenya. Yego. Uwo ngo tuzajya tumutumira aze. Nabonye hari n'ukuntu zino platform abantu zihita zibashyiraho akantu, abantu bakunda gushyiraho commentaire. Hari ukuntu zibashyiraho, ariko dufite n'abafana b'i Burundi. Ubundi naho tuzajyayo. Abo bantu, yego, ako Ubundi naho tuzajyayo. Tuzajyayo. Bazajyeyo nepfa bereke. Nemba oya, dufite abafana, nta kintu yatugira, ni ukuri tuzajyayo. Nose ibya politike natwe bihurira he? Ese twebwe ibyo ntabwo twari turi abanyapolitike. Ikindi kimwe, nta kintu yaba tubaza, turaba hayo turabaki. Ngo ntabwo najya Kinshasa. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo rwica urwizana. Kinshasa se ko nta nubwo nshaka kujyayo? Uzajye urebe. Nawe Kinshasa usohokera ko nyagasani kare. Ariko ubwo Goma twajyayo. Gukora y'iki? Goma twajyayo. Kora ko hatekanye ubu. Ubundi ndumva ubu nta kintu twa Kuba Scovia nawe ariyo muri iyi minsi, kandi neza wajyana kamera, ndakuzi. Njye ntabwo nagenda ndatwaye. Ariko ukunda kamera shamana, ukunda kamera mu buzima. Njye ntabwo nagenda ndatwaye. Inshuti ziragwira. Nawe wari kuvuga ngo abanyegoma bimeze Mumeze neza. amasasu yakubuza. Tweretse umugani kamagara, ese muri mu biki? Ngiye gushyira hano. Hanyuma se Hari ukuntu nyine- iriya se? Turire hariya. Ni se icyo watwaye? Okay. Yesu, ahubwo se ko nambaye ibintu by'imyeru? Mbese ikibazo ni iki? Imyembe. Turarisha iki? Nigure ifoke cyangwa ni kirida? Ntabwo njya mbona bashyizeho kirida. Njye Turire hano cyangwa tujye kurira mu nzu? Ngo turarira hano. Okay, kameramani sa kameramani baragowe. Ntabwo kameramani rwose ajya arya. Kameramani ntujye urya, urumva? Ubusambo bw'abantu bacu. None se wavuga ngo kora akazi Njye mani? Nta foke ndisha, uragira ngo mbyimeneho. Nese undeka nkubaze. Nambaye umupira w'umweru, ikabutura y'umweru, noneho Ko? umupira wagira ngo nanjye ndi gusabiriza. Ko nari ngiye Wagira ngo mbyinire ko nari ikigage. ngiye Twambaye umupira. Ko nari ngiye kuguha nkaba mbona n'ubundi wariye. Yehehe, usha biratonda. Ntabwo bigwa nyine, shyiraho ibyo ngibyo cyangwa wambike kabavete. Iyi serviette se imaze iki? Nyamara ibintu nsigaye Nta kuntu wagashyira hano mu byaha gutya kakaba ari nsigaye mbona. Ubu ni biki? Simbizi. Ubu ni biki? Nawe tuguhe. Ibintu uko biryoshye. Ibiki biryoha? Bino biryo ko biryoshye, uyu mwembe ko uryoshye. Ibiki biryoshye? Ngo ibintu uko biryoshye. Ni ukuri, ni iyi myembe ndi kuvuga. Vanessa yararakaye nako baby. Ni izi mbuto ako baby, wagiye ureka gukabya, ni izi mbuto ndi kuvuga. Yego, ibintu uko biryoshye, biraryoshye. Namwe muzaze rata tubaye. Si ubu si twarikira aha we? Ntabwo turi bumare inyuma ya kamera. Kuwumara turawumara. Ariko hari ndi kuvuza barakomeza bareba, turya turya turya, tugiye kurya byo. Okay. Njye ni kugira ngo mwanteye isoni, abantu bo kuri kamera muntera isoni. Dukurikizeho ikizi? Turete duteka. Turateka ibyo kurya, okay. Dore banaguze mayonnaise, bari kugira ngo mbyibuhe. Ugomba kubyibuha ariko, cyangwa ntabwo ubishaka? Aho igeze ndabishaka. Ntabwo wabyibuha n'ubundi wariye zino mbuto. Uriye kandi nawe kananjye ndya kandi mbere yuko turekera. Ndabizi bajya bavuga ngo ndiye kinini, ngo ni gatoya. Wabonetsemo kinini, reba utuntu turi ku isahani n'ubuntu. Ngo ni gatoya. Buri wese afata icyo Ubu bangana. Cameraman atangiye gususumira, intoki ziri inyaganya burya. Ndi kubona Ngo barawumaze ngo atariyeho. Ubu rwose Nta humura. Oya, turajya kuzigura, sibyo? Ahubwo mba nkubwire ikintu nshaka ko twakora. Ndashaka Abantu batuye n'ibitekerezo ahubwo by'ibintu babona twakora. Oya, uyu munsi ariko reka dutegure turye, sibyo? Nitumara kurya tubanze kujya kugura imbuto cyangwa, okay, turajya gushopinga. Babanje imbuto se? Nituva kuzigura uramikiza muri salo, ntabwo ndi gusa neza nyine nka gutya. Mujye mundeba, inshuti yanjye irasuka. Sibyo. Nanjye nkasuka. Nese bitwaye iki? Uri kumva Aba Gen Z. Gen Z, muri kuyumva generation tuba twiyo, Gen Z. Ntabwo bikunda, nzabivaneho. Isukire. Mfite agatekerezo, ariko banza Oya, banza ndoga. wumutse intoki. Kanoga. Nagize ngo wakarabye. Urumva agatekerezo mfite, ndashaka njye ndumva nkurikije ukuntu nyine ibintu byo ku mutwe bibangama, urumva ndumva wasukura, Njye nkasukura? Ukogosha. Urumva ni igitekerezo, ubu nese buretse ukogosha. Hanyuma ugatereka umusatsi wewe. Nyine numva ukuntu bimeze, ukajya ushyiraho coupe. Uzi ukuntu abakobwa bogoshe coupe nyine baba basa neza. Abo ni abandi, nanjye ndi njyewe. Yego, warabimenyereye ibyo bintu byose kwakira. Ntabwo nteganya kogosha, inshuti zanjye, sinteganya kogosha keretse niba nshaka gusa nka bebe bebe noneho. None se bebe ari ubusabe- bebe bebe. Ari ubusabe bwanjye, ntabwo wabyumva? Ntabwo bishoboka. Yego. Ntabwo bishoboka. So twarekera aha we. Okay. Usezere, basezere, sezera abantu bo kuri channel. So guys, ikintu ugiye gukurikira. Ibyo ugiye gukurikira. Ntabwo wemeye niba uri bumerekeze muri salo. Ndaguherekeza, nuse ndaguherekeza. Okay. Bagusuke. Guys, thank you so much, twabanye. Urabona ko agiye guhindura njye. Ntabwo bari bunsuke. Ntabwo bari bunsuke. Baragukorera iki? Ndumva nyine nshaka kugira ngo nibura nceyo, niba niyo yageraho hano gutya hari utuntu nabonye turi gusumbana hano. Ndashaka za kutu Azatubwira, tuzanamuherekeza no kujya kwisukisha nabyo. Nzatwara kamera, mana yanjye, murebe umuhungu yicaye bari kumusuka. Yego, ntabwo Jolly yakwemerera. Umuntu bita Jolly ubinkorera ntabwo yagukunda kumufata amashusho. Afite n'umukobwa ngo umukorere, ehe. Ni Ntacyo. akazi. Reka dusoze. Arabikora neza. Aransuka nkamwishyura nkataha, ni muri salo. Sezera abantu So guys, thank you so much. Buriya kubona umuntu ukurikirana ibintu wakoze akagera ku munota wa nyuma nk'uyu nguyu ni ibintu by'agaciro. Turabakunda cyane abantu mudukurikira, namwe twizera ko mudukunda, mukomeze mudukunde. Ni Keve, ni Baby Nessa. Nessa. Ah, hano ni kuri Kevin One, ni ibintu bisanzwe nyine. Mukomeze mubane natwe, Ciao, mudukurikire, ciao. mutwereke urukundo. Uyu mwaka turimo uyu nguyu, gahunda ni yayindi wababwiye. Yego. Bye. I'm